Reka dutangire nicyo gihe nako kanya. Iyi Nikita season 1, season 1 episode My name 1. is Nikita. Uko atangiye ntabwo ari ukundi, kurikira urebe. My name is Nikita. Dutangiranye umukobwa agira ati: "Amazina yanjye nitwa Nikita." I was taken out of prison and forced by a co Imyaka 6 ibashe kuba yacaho, mu by'ukuri nabashe kuba nakurwa muri gereza, mbasha kuba najyanwa kugirwa umwicanyi. Kurikira wumve. and have been hunted ever since. Ariko mu myaka 3 gusa nabashije kuba nava muri icyo gikundi, ubu ndimo ndahigwa birenze uko wabikeka. I'm going to make certain I'm not the last. Ngiye kuba nanjye nakemura icyo kibazo cy'iyi division irimo irampiga. Akazina ka filime gitswe ngo iki? Nikita. Kurikira uko dutangiye ntabwo ari ukundi, irebere nawe. Dutangira rimwe bambaye masike zisa gutyo, z'ubwo bwoko bumeze gutyo, bameze gutyo kandi bakanuye gutyo du. Uko bari aho ntugira ngo hari ikindi cyabazanye, barimo bariba, kandi uko bari kwiba imiti. Nakubwiye ni imiti bayimereye nabi na nacyo mama we binikira. Hano hari abagabo, umugabo akomeje kureba umutunzi imbunda, bagenzi arasa nkaho afite ubwoba. Biraherera hehe rero? We urimo urapa kirasha ko mu mugabo yamwambuye. Hey, hey, mama we du, ntabwo uzi ni umugabo ni umugore, ntuzi uwafashe ninde. Tugende shaka. Kumbe polisi muri ayo masaha ziri guseseka Polisi zari ziri guseseka ku mugozi, agasetse kimwe cyaranyereye kiragwa, kandi imiti bamaze kuba bakwiba, ni ukuvuga byange bikunde iriya miti yari ikenewe, byange bikunde imiti itumye babasha kuba bakwica umuntu. Polisi zaje ari nyinshi. Uko bari babiri, umwe yahisemo kuba yacaho asiga undi. Agafilime tugatangira hari ugira ati: "Amazina yanjye nitwa Nikita. Imyaka ijya kugera kuri 6 nabashije kuba mu by'ukuri nacika gereza, ariko hari abamfashe bantoza kuba nawe umwicanyi." Kurikira urebe. Kumbe kureba gutya igikobwa Alex, Detroit, Michigan. Ngabo kurikira urebe rero. Taking this one down to solitaire. Watch out. Komeza ugicunge sha. Barakizanye. Uko bamuzanye umukobwa azanywe na polisi babiri. They're gonna love you down here. Tugiye gufungira hano, munjyana he? Mwagahambira ngabo, munjyana he? Imbere aho umukobwa bari kumujyana, ari kumwitegereza. Umukobwa wagenze agiye kuba yafungwa, ariko ni indwanyi, hari kumwitegereza. Iriya si imarira. Hey, dore ikijisho uko yakazanywe. Yarari ahantu hamwe cyangwa ahandi, nawe ubwo ataramenya ngo ni hehe, natwe tutazi ngo ni hehe yabashije kuba yajyanwa. Kurikira wirebere. Hari uwahamagaye Alex. Evening, Alex. It is Alex, right? Never. Ndakeka hari witwa Alex niba nakwibeshyeho. Shine West umukinnyi mena, Lindis Fonseca nawe akarimo ngabo. Where am I? Naba ndi hehe se? When you're not in prison anymore. Ntabwo ukiri muri gereza.